mu kinyarwanda aravuga ngo umuntu agiye kurongora cyangwa kurongorwa. Icyo gikorwa cyitwa gutyo nyirizina, ubundi tuba twakagombye kugikora tugezeyo. Duzi soze. Ankorera gafu. Twamaze umwaka tutari kumwe, tumeze nk'aho ari ukwitekereza wenyine turi muri ibyo ngibyo. Turasuhuzanye. Umutipe aragenda nkagira ngo byarangiye. Hari ibintu bitari koroha muri njye. Hari umuntu waje ati hari umuntu winjiye. Ubwo rero ntabwo ndi bukubwira aho nari, ariko nimero byarampenze. Byarampenze kuko umuntu nagomba gukuraho nimero, urumva nawe sinari mfite nimero. Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira, mbahaye ikaze mu biganiro byacu, mbahaye ikaze kuri Host TV Show. Uyu munsi mu kiganiro cyacu ni ikiganiro cyiza cyane, ni ikiganiro tuvuze kungukiramo ibintu byinshi, kuko ndi kumwe na couple nziza niyo tugiye kuganira kuri uyu munsi. Tugiye kuganira ku bintu bitandukanye, baradusangiza ubuzima bwabo ku rukundo, baradusangiza no ku ngingo zimwe na zimwe ariko zirebana n'urukundo, ku buryo aho uri hose, nimba uri umugore, nimba uri umugabo, nimba uri umukobwa utegura kurushinga, ndabizi neza ko hari ikintu gikomeye cyane uri buze kuza kubigiraho. Mbahaye ikaze rero, mbahaye ikaze muri iki kiganiro, ngewe nitwa Hoze Bishimwe. Mbahaye ikaze rero kuri Host TV Show. Murakoze rero. Hanyuma rero muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo mubuke bamenye abantu turi kumwe ni bande. Murakoze cyane. Ngewe ni Jean Paul Rubando. Na Mutesi Lidi. Ni couple ba ndi nabona gari kintu giye kongera. Okay, ushakanye n'uyu mugabo? Tumaze hafi imyaka itandatu, tuzuza imyaka itandatu mu kwa cumi na kumi ku itariki y'umunani. Mugiye kuzuza imyaka itandatu. Ni irihe banga mukoresha se rituma mukimeze nk'aho mukiri abo jene kandi mumara igihe kirekire? Kubera Imana. No kubera Imana, ariko natwe tubigiramo ubushake, koroshya ubuzima, ibintu kutabigira intambara, kutabigira byacitse, nyine ubuzima buhora buryoshye. Iyo ubuzima umuntu akoroheje akaryoherwa, ewana bigenda neza. Ibyo gusaza bitera ishota. None se ubundi mbere ko tugera kuri wenda ku yindi topic dushobora kuza kugenda tuganiraho zitandukanye z'ubuzima, ubundi ngo ntakunda nirya mbere ko mwabagenye gute ntakuko biba kugusetsa nuko biri kudusubiza muri bya bihe n'ubundi hari bya Demi-Rons ukwezi kwa kabiri. Ibyo reka rero mbivuge ko mbyibuka cyane. Wenda ngarutseyo inyuma gatoya, twize ku kigo kimwe mu ishuri muri secondaire. Hanyuma 2011 nibwo naje kujya aho yakoreraga, turongera turabonana nyuma y'igihe kirekire tutamara, ariko ku ishuri nta kintu cyari gihari. Oya, ntabwo twari tuziranye, twari tuziranye n'abantu biga ku kigo kimwe, hanyuma duhuriye ku ishuri ku kazi, ubwo nari nagiye ku kazi iwabo. Akarondora kashe. Byagenze gutera igihe kubona byahise byerekana.
urumva cyane nyine yari umutipe nawe ndamubonye urabona ko akunda guzungura nyine mwize hanze urumva njye nari muri tronc commun ari muri cycle exprès ba bantu nyine batari no muri cycle ya kabisa ariko nyine ubanza niyo ndusazi niba nsabana ntabwo nawe n'umuntu nigeze kubona ngo agende gutyo muta n'umuntu tutaziranye umva nyine yaraje wow ndamuramutsa nyine asanze ku kazi ko turatuziranye kuri apega iki kigo ndakiyobozi noneho turasuhuzanye umutipe aragenda nkagira ngo byarangiye ibintu byose ndabiparitse ndi kuri iki icyo giye naye naraparitse ibintu byose ndi mu nzira yanjye nyine ndi kwitekerezaho ndi kwiyubaka mu bundi buryo no kureba niba n'amarangamutima gikora neza ubwo rero mu kwezi kumwe birangiye nibwo nagize navuga ngo ni amahirwe araje ubwo rero ntabwo ndi bukubwiraho ariko nimero byarampenze byarampenze kuko umuntu nagombaga gukuraho nimero urumva nawe sinari mfite nimero ni ibintu bitoroshye hanyuma nyine ndatangira nimero ndayibona mu gitondo ndamuhamagara nawe ibaze gutaha nimugoroba mu gitondo kapfa gufata umwanzuro kandi ibintu nka saa mbiri saa tatu ugomba guteramo urumva yuko rero ntabwo byari byoroshye ndamuhamagara ubwo sinzi ko yabyakiriye ariko biranarangira aho ngaho njya guhamagara ibyagenze gute umuntu utabizi neza ko afite nimero yawe nawe yakwatse byagenze urumva yarampamagaye aranyibwira ndanamubaza ngo Jean Paul wowe Ne vado già per uis. Però na qua undi nasce cade gioci. Eh? Ok. Sau. Un panebi. Sì, ne sau. Sau. Va di bene io, non arambo magai tu. Ambo icyo gihe byararangiye uwo munsi ntabwo twongeye ahubwo twongeye bukeye bwaho bukeye bwaho rero yari yagiye ahantu mu ntara Rwamagana aho kumufatisha byari bigoye sinzi utuntu yari arimo twinshi ndamubwira ariko nkeneye umwanya wawe urumva rero kubona umwanya wawe kuri telefone ntabwo byoroshye ariko ndawuhatanira umwanya ndawubona turavugana aza no kunyima n'umwanya wo kubonana yihagararaho ariko ndavugana ngo ndi bucike intege ni ukuvuga ngo uko yihagararagaho ariko nagendaga mbona izindi mbaraga hanyuma wa muntu nawe natse nimero ariko we sinamubwira icyo nyishakira nuko gusa biba ngombwa yuko noneho tuvugana na wa wundi wase nimero atinege
Ati uri umwana ati kuko urumwita mabuko ati uriya mukobwa wajye ndawiyiziye ati ntushaka wito biremerere rwose nawe rero uyu muntu ni urucantege reka mbe muretse ahubwo nzamubwira byaciyemo kandi kudaca ahubwo bizaba byarangiye urumva yarahamagaye atari kurabona ati ndagushaka ndashaka kandi ko tuzabonana bizaje anche ariko ibintu nshatse ariko burya yabimbwira no kuri telefone mbese nari nacyabaze shamanda yanjye kuri ibyo bintu nshatse yaba yabimbwira no muri telefone none afite ukuntu yaje wibuke indirimbo ya King James ya buhoro buhoro ugire gutya ngire gutya ugire gutya ngire gutya yiyemeje kudacika intege atangira kugenda anyoroshya umutima erega riti nta kintu nyine kiri ngushakira bisa n'ubukondo bisa nyine ko nta kintu kiri ngushakira wowe mu mwanya wanjye kandi ntabwo uzabihagireta icyo gihe nta muntu twari turi kumwe Umunsi wa mbere naramubonye ku munsi wa kabiri yari nyine operation yo gushaka no kwiyaproduza bucece ku munsi wa gatatu ni wo kugirwa amagana hanyuma umunsi wa kane wari uwo kugaruka ariko ntabwo twabonanye n'agaruka oya twabonanye bukeye bwabo hari ku munsi wa gatanu turahuye Oya kandi gute. Mbo. Ngo byari ibintu byatari cyane. Kuko nange nakoraga ku buryo bwo kwisumeta. Kandi ntabwo nzi naramubajije se uniye restora ushaka nawe. Ya restora iyo kwibuka. Nanga. Ngo rero nitujya he ibintu byatari. Nshobora kuza kwicisha amazi ariko turamutse tuciye bugufi dushobora kuzasinda umutima namurambira uti tubyoroshye ntabwo bivugaho noneho akazi karangiye ndamuhamagara ngira ngo njyewe na saa sita nibwo natashye sinagasubiye kwitegura kujya kuvuga ijambo mbese apuramidi ntabwo mwabikoze oya nirwari dushe dushe cyane kandi ku bose ariko nkaba mfitemo akantu uyu muntu nawe uriya ashobora kubihindura ntabwo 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 hanyuma ariko nkaba mfite tinga njyewe apfuye ndetse sinakoze iyo mu updatinga nawe ukaba updatinga ni ukuvuga ngo probabilite birimo ni ubona ko byaje neza ahantu gatoya gashobora kuba turahura turaganira ariko nyine mu buryo bwo navuga ngo bworoheje gusa njyewe principe nari mfite yari iyo kudatinda kudatindanya ijambo akigeraho batwitaho bamaze kutwitaho no kumubwira rero njyewe ndagushakira iki ngiki wahise ubimubwira direct
Ntabwo ari nk'aya yandi nyine bafatirana ariko ni direct. Nyine twaricaye nyine muri resto. Icyo ni cyose iyo uri umukobwa umuntu nta zindi relation musanzwe mufitanye zindi yanagutitirije uburyo agushaka n'ikiza atereza buri kanya za mesaje za buri kanya n'iki ugenda ukiza ufite ugenda ukizi ahubwo icyo uba utazi ni yego cyangwa wowe muri ako kanya nanjye nyine sinari nyizi gusa hari kwa kuntu nyine iyo uri umukobwa uba wa hari karite wasetinze nyine umuntu ide yashyana urumva hari utwo nari natangiye kugenda mbonamo yari senseur urumva atuje ubona azi guha ibintu igihe nta pressure nta ki nta rusaku ubundi nyine tunicaye arabikonfirima wari uzi ikintu cyitwa umuntu kukwibwira nko kuva avutse kugera uko angana uko nguko uwo munsi nta kintu cyo asize inyuma byose agahita bikubwira umva hato ntagira n'icyo nsiga inyuma ukazacyumva hanze nugira n'icyo mvu uzamenye ko nakibagiye uzaza ukimbaze arabyibuka byose rero nyine njyewe kuva cya gihe kugera uyu munsi nyine wambujije amahoro tu wambujije amahoro none nyine none se mubeshye ngo ari ikindi kintu kingenza nagenzwa n'urukundo kandi nta nubwo ari ibintu by'imikino yego ntabwo ari ibintu by'imikino ati gusa nyine ubwo bizaterwa nawe cyangwa biraterwa nawe nyine n'icyemezo ufatira urumva se wamusubiza ikiro ntambwe iyo wafashe umwanya nyine urabitekereza nanjye ubwo nyine matayimu naramubwiye oke nyine nk'uko nguko nambwira rero si ngombwa kunsubiza si na ngombwa kunsubiza yego uri uri independante afere n'izawe njyewe ni uko uyu munsi sinkeneye ko nanyibwira bikenera wumva bigeze n'igihe se wowe uzaza umbwire nta kibazo ndahari ariko ndamubwira rero gusa kuva hano nta muntu uhinga mu murima utaruwe nuko nabwira rero kuva hano nta bintu byinshi bivuga ngo rero niba ari n'igisubizo tugomba kuza vuba kugira ngo dutangire tubyaze umurimo w'umusaruro hanyuma arambwira nyine ati oke wafashe umwanya ubwo nanjye ndagenda mfata umwanya ariko nyine kuva aho ngaho mbo aho twarasangiye bisanzwe umugoroba mwiza nyine hari ahantu heza ariko haciriritse hanyuma turataha umutipe rero turatashye ntiyampa amahoro ukimara gutaha mesaje za buri kanya kumpamagara ntura mva kukunda ikintu bita mbese konsisitensi mbese ni kimwe bita guhinga kabisa wabishyizeho umutima hahandi ugera aho ngaho nawe mu mutwe ugashiduka yinjiyemo utazi ukuntu yinjiyemo kubera ukuntu yakwihase nyine yari azi icyo ashaka ubwo urumva naramubwiye ngo njye kubitekerezaho n'iki ariko wakambwira ati burya nashakaga kukubona ati hari mesaje nari ngufitiye ntabwo atabyangira iki se nkabona nzaniye nka shokora ku kazi cyangwa muri poze saa sita ko ibintu ko bitazoroha nkunda kere arabizi
nkunda nyine umuntu unyitaho mu rukundo niyo côté faible yanjye cyangwa riche imo kimwe muri ibyo ngibyo umuntu unyitayeho nyine ubwo aba yafatishije umutima umutipe icyo gihe yarimo gukora masters i Uganda akagenda sinzi ngo kubera yuko deja yakoze icyo gikorwa cy'uko yambutse umupaka gusa akagaruka angarukaniye kado ivuye hakurya buri mwanya wose yawubyazaga umusaruro akamekinga shuwa ko mbese mu mutwe wanjye ajyamo nashidutse dusigaye tuvugana tukavugana amasaha menshi ibintu byo kwikomeza bigenda binshiramo birashoboka ko muri we byamushyiragamo ariko still aka ntatange icyizere ako kanya kumva ko ajijije rimwe turongera turahura urumva najyaga kwiga ku wa kane azagaruka ku wa mbere noneho ku wa mbere tugomba kubona icyo gihe turabona aricyo rero twebwe mu rukundo twise probation yakize kuri probation y'amezi atatu donc arambwira ati rero ndashaka umwanya wanjye urumva kuva cya gihe ntabwo ndatekereza ndashaka umwanya wanjye ndeka ntekereze ku mutima nawe ntabwo uburyo wakoreka urumva hanyuma cyokora tumara amezi atatu byari mu kwa kabiri kugeza mu kwezi kwa gatanu ariko probation uko yari imeze yari ishyushye kuruta nyine uri kuruta gukonfiga nabyibazaga navugaga harya ndagenda nceceke gutyo ntabwo nazi nyine formire y'iyo probation umuntu yitwara cyakora nkavuga se niba umuhamagara uyu munsi ndohereza ama mesaje mesaje nkazohereza turishoti ariko nange ko nabona nawe yohereje kandi ibyo yohereje birengomba donc birasaba iyindi nanone niba umuntu akubajije waramutse ute naramutse neza wowe se ni ukuvuga ngo wowe uhakeneye ugahita ubawuhije uwo munsi wenda ukarangira ari mesaje w'ejo none ukaba kobe gutyo gutyo probation irarangira amezi atatu ariko yagiye kurangira ubona ko ibisubizo bihari duhuye rero mu mezi atatu ndabyibuka nubwo hari aho nabaga hari ahantu nabaga harimo jaride harimo ikintu giti nyine kiri aho kimeze gutya niho twakundaga kwicara turicara birambwira rero nushaka wakongera ahandi mezi ntacyo ibyo ntubivuge urumva hanyuma icyaranyibukije ubwo aho ngaho igihe cyo kuva kuri probation ntacyabayeho ntabwo twigeze tuva muri probation twayigumye ko yari umunyenga ariko deja yamaze kwemera se basi yarambwiye nyine aha ngaha probation iraryoshye niko twayigumamo bwari uburyo bwo kumuca intege kugira ngo niba natekereza uyu munsi ari umushitinge kuko ntabwo nzi uko bimeze gusa nari sefu kuko nari mu rugo ariko nanone umuntu burya uri mu gushitinge uramubona nawe ariko probation biraryoshye ntabwo n'ibimenyetso nyine bigaragaza komereza probation yarangiye ryari yarangiye ariko itariki eshanu z'ukwa gatanu nyine turahura muri resitora imwe nziza
Yes. Wishimye cyane ariko nanjye numvaga ndyohewe nyine nayo namaze kubyinjira nagaguhaye umwanya wo gutekereza ku kintu ariko ubwo kandi turavuga ibya mariage turakundana umva wa muntu nyine uba wifuza akagukunda nyine ukabona ukuntu agukunda ni bya bintu nyine whatever wa wundi bita Mr. Right wow nyine hari abakobwa b'inshuti zanjye nyine iyo barimo nko kugisha inama kasi umuntu wundi uzaba umugabo wawe umubwirwa ni iki kubera y'imirimo aba akirimo abatipe umwe araje afite ikarite cyangwa afite eshanu ariko ejo haje ufite esheshatu sindabigenza nababwira nti rero iyo ari umuntu witwa Mr. Right uriya uzaba we umva mu mutima uhita wumva byijyana ndizana uhita wumva birimo kwizana uyu rero yaje ariko azazi icyo ashaka kweri ro ariko rero zuburu muri iyo minsi yakoreraga i Kigali ro yari yahanjaga ntabwo bwashoboraga kwira tutabonaye niyo byaba umuntu atumye niyo byabibona umva abahungu mutereta ikintu cya mbere cyo gufatisha umukobwa ni umwanya yaguhaye umwanya do ubu mufite cyane iyo utarangaye yaguhaye ntibwashoboraga kwira ntibwashoboraga kwira atambwiye ati burya ndagusha niyo kaba ari akabombo niyo yavuga ngo nyine numvaga nshaka kukubona gusa umva mu mutima nyine biba birangiye rwose umva urugendo rwari rwiza nyine ndabicyoha imyaka ingahe ibiri kuva muri 2011 kugeza muri 2013 cyangwa byari biryoshye ariko abantu bagiye baramumenya famiye inshuti ubona nyine bya bintu byijyana like umuntu atazanavuga ngo can you marry me mbese hari ukuntu mukundana automatically mugahita mwese mwumva bibarimo yuko buri muntu wese ameze nk'aho yagenewe undi nyine bidasabye imbaraga yaranyubahaga akankunda akanyemerera kunjyana mu murongo nkunda umuntu wamubiye mfite amasengesho menshi indo wagwa amasengesho menshi kahane hari n'indi kuko nabaga nisenga bintu amasengesho menshi misa za buri munsi indi umukobwa esha numvaga misa ya buri gitondo esha byari biryoshye ngo ntabwo nasengeraga umugabo icyo gihe we ntabwo nyine ibintu byo gusenga ntabwo byari byahatari kuri we ariko ubona nawe abiciyemo mu mwuka kabisa hari umuntu ya sipirituweli mfite ndagenda nawe kumumwereka umusore dukundana nawe aramushima
kunyuma nyine haza kuvamo ikidobya. Nyuma kandi haje mu kidobya. Oya se kandi muri ubu twa tugiye nenze ko tugeze kuri mariage demiri duzi soza. Twumva like muri December kabisa. Oya kako de mariage muri demiri gatoza sibyo. Duzi soza. Angorera gaf. Ndabwira ke twemere ntabwo turi buri buryo kose ntakundi ihanga ry'urugo angorera ikose ngiruse n'ibindi byandi byose kirarangiye takaye mu mazi urumva wari uri mu bintu nyine biryoshye ariko nanone ugize gutya ufashe icyemezo cyo kuba ari wavuga noneho urabizi ntabwo nyine nshobora gukomeza ubwo nshobora gukomeza bihagarare urumva ni decisiyo ufashe ariko ibabaje umutima nyine ubuzima bwari bubishye ariko ushaka gusenga ni byiza ro gusenga ni byiza ntabwo nyine mu buzima bwanjye yaba icyo gihe yaba n'ikindi gihe cyose ntabwo nigeze nyura mu gihe gikomeye numva nkomeretse umutima iyo usenga hari ibindi byishimo nta kintu gishobora kugutwarira amahoro y'umutima ariko noneho no kugira attitude iri positive ku bintu kuvuga ngo ibintu bibaye niyo yaba ari situation mbi wowe ugashakamo icyiza buri gihe ni uko nguko nteye ni ukuvuga ngo ndi optimiste nyine ntabwo njye nshaka kureba ibintu muri negative ibyo bintu rero byaramfashije ndavuga ko mu mutima ndababaye ariko I'm still young ndi muto ndi ready no kwakira urukundo ntabwo Jean Paul asize hari ikintu wenda ni kwikabiriza twagerageje kwirinda turiyubahisha nta kintu degreta ndi wese meze neza n'undi uzasanga meze neza nta kibazo ndavuga ke reka ndebe ariko nkasigamo kakantu k'imana kaka espace k'imana rya sengesho rya Yesu ngo ariko ntibibe uko nshaka ushaka niba ariwe wagennye kazawanjye ku ndunduro y'ibihe uzamugarura kandi nanjye numve mbyiyumvamo ariko for me ubu ngubu api ku bwa kamere y'umuntu ntabwo bishoboka ronyine ntangira no kwiyakira no gutangira kureba abandi batipe nyine banshaka tangira kubaha karibu ngo kire ku munzani bakaza ro bakaza ariko ntabona hari ahantu batagera hari umuntu uvuga kumva n'ijwi rye ntizi ryiza ukumva n'ijwi rye niribi ukumva avuga n'ibintu udashaka kumva wajya unareba n'imyitwarire ukabona wapi ukabona n'imyenda ntibukwiye nyine ntibukwiye urumva nyuma se waje kumuha amanote shaka ubona n'ibyikoze ngo washitse byabaye tu nyine nko mu mpera z'umwaka ntitwamaze undi mwaka tutari kumwe tumeze nk'aho ari ukwitegereza wenyine turi muri ibyo ngibyo ansaba imbabazi nkatsimbarara nkumva wapi abo ngabo baza nkabona wapi nabo mu gihe nyine kubera nkabona wapi sinagira n'umwe nemera nkabona shwini ibintu nyine bidashobora kuvamo njyewe ubwanjye numva nyine umutima urimo kumbwira nyine n'ubundi nta wundi muntu nyine ushobora kubona umukunda na Jean Paul ubundi nta cyaha kitababarirwa kandi nta muntu w'intungane ubaho uyu muntu aragukunda ushobora kwitesha n'umuntu ugukunda ejo noneho ukajya kutagukunda kandi uriya we yarabikwetse neza umva ro yarariraga amarira akabanuka
Umva
mwiteho mugunganya mwereka attention mwereke ko afite agaciro gusa kuri wowe ko ari priorité yawe ubundi uzaba wamufatishisha byoroshye kabisa biroroshye cyane n'icyo nyine hari gusanga bagiye gushaka za kadozi 100,000 kandi cyo rukeneye ari ijambo ryiza wendi warukeneye hari modoka warukeneye modoka gakwa konta kumunda kiryamira kandi ati namuhaye modoka yo dropping ariko ntabwo iheruka kumubwira je t'aime ntabwo iheruka kumubwira uburyo afite agaciro kuri wowe umushimire no kuba yarakwemereye kumugora iki urumva rero nyine ngaruka kuri ibyo ngibyo wavugaga iyo umuntu arimo gutereka sha ubusanzwe ubundi n'expectingaga ko bishobora kuguma ku kigero kingana n'ikimwe ubanza imyaka itandatu ari nyinshi ariko nsubije inyuma mu myaka ya mbere nkiri umujene marie ukambaza nk'icyo kibazo nari kukubwira ngo ntabwo ari kimwe yego nari kukubwira ngo ntabwo ari kimwe ariko bikanajyana n'aka experience gatoya n'igihe gitoya uba umaze muri uwo muhamagaro wo gushaka uvuye mu gukoga utarakura mu mutwe niba ariko nabyita mbese uko umuntu agenda akura mu rugo ugenda ubona hari ibindi by'agaciro kurusha ibyo wowe wideyarizaga ibyo wowe wafataga nk'aho biri ideyari nyamuga ngo rero ntabwo ibyo bihe nyine twabikompara kuko ntibisa kimwe ni igihe kiri ideyari ikindi ni igihe kiri realistic ni igihe cyo kuba mukuri ukuvuga ngo iyo turi abakobwa tuba dutekereza ibintu bimeze nk'ibyo muri movie sibyo ibyo bintu byo mu mafilimi gukonsuriza de chateau en Espagne kabisa hariya tukabyubaka ariko iyo mugeze mu rugo muba mutangiye ubuzima nyakuri noneho ubuzima butarimo no kwishushanya kubera yuko cya gihe mugiteretana buri wese yageragezaga uko ashoboye kugira ngo ndamubone nk'umuntu udasanzwe twempresionana nta muntu ushaka kugaragaza uruhande rwe rwiza buri muntu wese isuku kwereka mugenzi we yuko nyine mu gaciro agafite ariko ukabona nari ndi koje muba mufite keretse iyo ngiyo y'umubano wanyu cyane cyane nyine niho ubwenge n'umutima n'ibiki biba biri cyane niyo mpamvu ubona nyine umukobwa n'umusore barimo guteretana ni nka kiyo bamwe hari n'abakabyamo hagati matemi d'isoire mubazanye iki utuntu nyine turi aho ngaho mubwirana ko mukunda sheri shushu muri ako kanya ni nk'aho ari byo byonyine muba mwikonsantiye ho byonyine noneho iyo mwageze mu rugo rero iyo mwageze mu rugo haza n'izindi koje hazamo gutangira gutekereza umugore wenda arasamye hatangiye kuzamo amarezi zo gutwita wenda ibyo yashakaga cyageze ibyo agishaka umugabo nawe hari filimi imwe nigeze kureba igaragaza nyine imitekerereze y'abagabo n'iy'abagore les hommes viennent du Mars les femmes de Venus abagabo ya fichier ya noza ya foda ya proje yo gushaka wa muntu akonvenka kugira ngo amugire ubuzima bwose akenshi ngo bamera nk'abayifunga bakamera nk'abayifunga agafungura indi proje yo gushakira imibereho umuryango we ukureba ahazaza noneho bizagenda gute uyu mugore abana iki ukabona ntibanafite kapasite noneho ubushobozi bw'imitekerereze nk'iyacu byo kujera ibintu byinshi cyane icyarimwe aho yerekeje ubwenge muri ako kanya muri icyo gihe niho buba buri cyane ariko ro umugabo wagukunze ntabwo ashobora kukwibagirwa urumva muri iyo minsi ya mbere nyifite nyine utwo dukaprice twabyara ibintu n'ubu umukobwa utekereza ngira ngo azajya ahora guteruye cyangwa guhetse cyangwa kuzanira nka za burekifasiti mu buriri hari ibintu abakobwa bisa nyine baba batekereza ukagira ngo urukundo ni filime ntabwo ari byo ntabwo urukundo ni filime tugomba kwiga kubaho mukuri ku buzima none ariko twanabana
tugahita dutangira nanoneho no kwiga mugenzi wacu none kuko nibwo tuba tugiye kumumenya by'ukuri rero muri uko gutangira kumenyerana mu bundi buzima bushya yarankunze ariko ahunda mu bundi buryo butandukanye na bwa wundi yahundaga mu ndi umukobwa nabwo n'ubundi yafekisiyora yibona ariko itandukanye n'iya cyagije ndayibona amaniversaire yanjye ntiyayibagirwa makado meza ku minsi yacu y'ingenzi kunyitaho bitandukanye naho Imana iduhereye umugisha w'urubyaro kumba hafi muri ibyo bihe byose umugabo wanjye ari mu bantu mu bagabo bake kuko ndi umugore ugiye kubyara ninjirana aho ugiye kubyarira ni igikorwa cy'ubutwari abagabo benshi baratinyanga binjiye ngo bariye famisa ngo bakagwa igihumura kubera ubwoba ariko hari ikintu yambwiye nyine numva ngiye ha agaciro arambwira ati ariko wibaza hariya muba muri hagati y'urupfu no gukira wibaza haramutse hari ikintu kibaye ntarimo noneho ukuntu umutima wanjye wazasigara umeze nanjye rero ubwo nyine iyo nzi ko ari hafi mba numva ndisuraje mba numva ndimo kongerwamo intege nabafashe muri cya kiganza ibyo barimo gukora byose nyine meze neza numva mfite imbaraga zindi muri njyewe ubwo na nyuma yo kubyara bwa buzima bwose abadamu bajya bamukumva ngo hari abadamu nyine abagabo batajya bafasha ikintu na kimwe we ntabwo ariko ameze ni wa wundi ufasha uduhinja kudusinziriza kuduhindura amapampa kudukarabya nyine nta kibazo agafata charge bya bintu byose ubundi biba biri ku mugore byo kujera abakozi no guhaha no kugira gute muri icyo gihe ntari nakomera bikaba bimuri ku mutwe kandi akabikora neza umubyeyi akamwita akamenya byose umva navuga ngo ntacyo mushinja gusa nyine care zo mu bukombe ziba zitandukanye nk'izo mu bugore no mu bumama iyo twamaze kuba nk'abamama inshingano ikintu wifuza cya mbere ku mugabo uri wawe uba wumva ko ushaka ko agufasha akakuba hafi nyine mu zindi nshingano ufite mu rugo ibyo ngibyo rero arabikora pe hari hano nyine izina ryanjye riba ryabaye umuntu umutesi mba ndi umutesi bari abahungu bakamwurira bakakina bakagira gute nanjye nkaba mbaye nk'umumetsi w'agaciro ubwo akorera mu ntara njye baba bari kumwe nanjye kenshi iyo bamubonye rero nawe bamubyaza umusaruro kwe akabona nanjye ubwo mbareka akajya kogoshesha wenyine cyangwa agatembera akajya ahandi hantu kugira ngo nanjye mere nk'ubona umwanya wo kugira wo kuvida wanjye wo kwitekerezaho no kugira gute amba hafi rero shake yarazimpa nyine nubwo hari igihe nyine njya mubwira ariko uri ukuntu buri gihe iyo utwaraga imodoka ikiganza cyawe n'icyanjye byaba bimeze gutya uri ukuntu byaba bimeze biriya bintu narabikundaga ntumenye ko biri mu bintu nyine nakundaga cyane n'ubu ngubu uzabyongere ntitukabe turi mu modoka gutya turimo kugenda ngufate vora cyangwa ukundi kuboko ndi wagushyiramo telefone ahubwo uzajya umfata nyine niba ndi iruhande bwawe ibyo bintu rero abagabo nabo bagera mu rugo nyine bakarambika ntabwo ari byiza ibyo nari ngiye kubaza Jean Paul wa mugani kubera iki abagabo niko abagore benshi babashinja yuko iyo bageze mu rugo bararambika wa mugani bari iki ewana bagashyira hasi za afekisiyo zose baduhaga bya bintu byose baduhaga byatumaga turyoherwa kandi ribaza yuko biriya bintu nibyo biba byaratumye mukunda nimba mugeze mu rugo n'ubundi ntabwo bivuze yuko urukundo rwanjye se ko nubishyira ku ruhande ko urukundo rwanjye ruri bugabanuke ubwo ntibiba bishobora gutuma n'ubundi urukundo rwanyu aho kugira ngo rukure aho ngaho rubuze kuza gusubira hasi kuko ubundi kuki abagabo bagera mu rugo bakarambika njyewe ntabwo ndi bubyemere ntabwo mbizi gusa icyo ni uko muhita mucyita kurambika ariko ntabwo mu by'ukuri ntabwo arambika ahubwo wenda ashobora kudohoka ku bintu bimwe na bimwe ariko ntabwo aba ari byose ikindi hari n'igihe abantu babura umwanya
ugasanga umuntu tuvuge ko twemeranye wenda ko barambitse ariko na wa wundi ubikorerwa ugasanga nyine yagiye hari yarabyakiriye yarabyakiriye nawe biramubera ikindi uko ukeneye uriya mugabo nawe niko abagukeneye itandukaniro wenda ribamo nuko wenda tuvuge ko atanyitayeho akenshi iyo umwana wenda yateyemo ujya kubona ukabona hari igice gishobora no kuba kinini mu gihe runaka umubyeyi akajya ku mwana ni ukuvuga rero icyo gihe umugabo iyo atabibona ni cya gihe nyine usanga umubyeyi niba agiye ku mwana umugabo ajya ku kabari cyangwa se ukajya mu mupira cyangwa ukajya mu biki hakaba ibindi bintu bigutwara abagabo rero ntabwo ariko rubera rukundo ruba rwagiye ruba rwasinziriye kuko sitimirisi cyangwa se akandi kantu karukangura kaba kabuze noneho wa mudamu njyewe inama najya nuko aho umugabo yahinduye style runaka mubwire aho yakubona yuko asa nk'uwasinziriye wa mugabo njyewe ndamahirwe ngira atekereza avuga ariko Roza nyine tukiri kuri icyo kintu nagira ngo mare nyine nk'abagabo impungenge bashobora kuba barimo kureba iki kiganiro mbabwire ko abagore iyo dutekereje tukababwira tutaba turimo kubabwira ngo nibakore nukuvuga ngo banashyiremo agatege mu gushaka kwiga abagore bateye bate si byo rero abagore shaka turi informa we ubona ubona information dushaka ngo za mutima w'urugo za muri FIS ngo ngango za hehe na hehe njana ama group menshi cyane ama group menshi bigisha kuri biki bigisha abagore ngo uburyo bwo gufata abagabo nuko bagomba kwitwara mu rugo ni iki ariko abagabo ntabyo bagira ese uziko biriya bintu nabyo bishobora kwica umubano w'abantu kuba umugore afite information nyinshi umugabo ntazi afite cyane ni bibi cyane noneho abagabo bige ngo umugore atayate muri kamere ye kuko iyo udashatse kumenya mugenzi wawe ntabwo umushimisha sibyo uko tugenda tumenyana uko ngenda nigashira inka mumenya niko ngenda ndushaho gushaka uko namubanira neza bino abagabo hari abagabo batagira umubano wabo wo mu rugo kuwutunganya ngo bawugire priority kandi niho ibintu byose byatangiriye gushaka amafaranga izo projet iki akibagirwa icy'ingenzi kandi icy'ingenzi nta nubwo cyari ikintu gisaba amafaranga pe kandi nta kintu wakora mu rugo harimo umugore utishimye sibyo ntabwo bishoboka gukora ukuvuga ngo wazanye amafaranga ngo watanze minerivari z'abana ngo cyangwa ngo wahaye umugore iyo modoka cyangwa iki nta kintu byamara nyine umugore arimo atishimye ni byiza yuko umugabo mu bintu byose akora umugore we aza ari uw'ibanze kuko n'ubundi nyine mwatangiranye umushinga nabo bana baba baraje nyuma n'iki nubwo hari aho baza bakamera nk'ababafashemo umwanya kuko nanone kubyara abavandimwe babyeyi kubyara nanone bitwinjiza mu nshingano hari amakuple nanone usanga yarabyaye abana ariko abana bakamera nk'abatagira ababyeyi ukabona umugabo n'umugore bibera mu kuryoshya gusa iminsi yose bamukabari abana baryama batazi ababyeyi iki ukavuga kubera iki mwazanye aba bantu ku isi niba mwari mutazi yuko mugiye kwitanga mugiye gukora sacrifice kugira ngo aba bantu mubahe ikintu bakeneye hanyuma rero abagabo bamenye icyo kintu ariko noneho n'abagore tugire izo mbaraga zo gushaka kumenya abagabo bacu kurushaho tubahe amahoro ntabwo baruhije aba bavandimwe ntabwo baruhije ahubwo nitwe turuhije wenda kutwiga kubera ko tugira utu exigence twinshi twe tureba detaye ariko we ibintu ni gutya aranabivuze birarangiye nuko nguko ibintu bimeze ariko nanone abagabo birashyiremo nyine akabaraga mu kutwiga
ni nkubwira unyumve aho gushaka wowe guhita utekereza ko hari ikindi cyatse kumininga wumve ko mubiye kuri gusharinga gusige gusangira makuru gusangira makuru njye we na eh yavuze simvuze ngo nituyahindura ni igitekerezo kinje mu mutwe ibintu biri rando mubije gutyo ni extreme kubera ko ari wowe turi kumwe kubera yuko iyo bitagenze gutyo ushiduka wowe uri umugabo umugore wakajya kubitsa nk'abandi bantu amabanga kandi twakagombye kuba best friends twakagombye kuba abantu b'inshuti z'inkora mutima ariko kubera yuko ngusharinga amakuru ukayaca amazi cyangwa ukaba kari akantu koroshye ukakabyimbya umva ukaba ushobora kujya gusharinga undi mushuti wawe ayo makuru kandi yakagombye kubagirira akamaro mu rugo none se Jean Paul wa mugani ugende kuri icyo bigara arimo kuvuga hari abadamu benshi cyane twagiye tuganira ko kugasanga icyo kintu abenshi bagihuriza abagore bashyira imbaraga nyinshi cyane mu kwiga ibintu by'ubunezeza abagabo babo no kugira ngo babashe kubamenya nubwo nabo baba bafite n'izindi nshingano nyinshi nanone ku ruhande afite inshingano zo kwita ku rugo kumenya ibyo bari buteke ibigize bite noneho akagera ariko no kuba afite n'inshingano wenda z'akazi afite urumva ko ibyo bintu ni byinshi cyane noneho akagera ariko n'inshingano zo kwiga umugabo kubera iki abagabo muba bashyira imbaraga nyinshi mu gushaka amafaranga ariko urugo nyine no kumenya umudamu we no kumenya ibimushimisha nuko wenda muri bo bifate muri rusange ariko nanone ntabwo ari bose icyo ni kimwe ikindi cya kabiri hari ibintu byihuta mu gutwi k'umugabo hari n'ibindi bitihuta noneho utwo bya bindi bitihuta nibyo ahubwo ku mugore byihuta hanyuma rero mu myaka itandatu mumaranye nagira ngo mubwire mu by'ukuri mwebwe ibanga mubona mugenderaho mubona koko rishobora kuba ari rituma urwo rwanda rwiza nk'uko rumeze ku buryo n'abandi bamenya niba koko mu by'ukuri ibanga ryo kubaka neza ubundi nihe ikintu cya mbere reka nihe platform yawe niba uru rubuga mbwira abantu ko urukundo nyarukundo rubaho kandi iyo atari rwo nyine mushingiye ibintu byanyu bishobora guhinduka zeru mu munota umwe kuko abantu dufite kamere mbi sibyo natwe umuntu agira gutyo ukabona uritunguye hari ikintu kikuvuyemo utari uzi ko ari icyawe kabisa sibyo urumva noneho ufite kamere yawe ufite na kamere ya mugenzi wawe ugomba kuje rero kubaka icya mbere ni imana uyu mushinga si uwacu niutemberanya nanjye nta kibazo ariko umushinga wo kubaka aho nize njyewe aho nsengera babyita n'umuhamagaro vocation ni ukuvuga ngo ni ikintu ugiyemo nk'ubutumwa iyo rero wowe kwanza uzi ko icyo kintu atari imbaraga zawe zizagikora ukisumeta ukicisha bugufi umubano wawe wanyu mukawuha imana birakora kuko uhora ubwira imana ntaba ari njye ahubwo wowe nkoreramo divayi wacu ntizabure nka byandi byabaye mu bukwe bw'ikana kugira Bikira Mariya mbona se hari akantu kadatangiye kugenda neza enyegeza mfasha urumva ibintu iyo musenga ibintu birikora iyo urugo rwanyu ari urw'imana mwebwe ubwanyu niba mugirana umwanya wo gusenga hagati yanyu ntabwo mwasengana murakaranyije cyangwa ngo nimunasengana muze kurangiza gusenga mukirakaye ntabwo ari icya mbere n'imana imana ariko nanone abanyarwanda baravuze ngo ifashe uwifashije ntabwo ushobora gushyira ibintu hariya ngo uvuge ngo mara ngo bikore habaho ikintu bita urukundo urwo rukundo ruri guhera undi rwa nyago rw'ukuri uvuga ngo uwo mwabanye ubundi urugo rwanyu rushingiye ku iki mwarakundanye koko cyangwa wagize puresha hari abantu bagustresheje ikigare cyawe cyose cyamaze kwimariya
nawe ushuramubwira uti uburyo ariko wananjye natwarigira vanita yaje ako mu byukuri ntabwo uzi ikintu giye gukora icyo wariteguye ujye gushyingirwa cyangwa ujye gushaka umugore cyangwa umugabo hari abandi bakubaganye nabyita ko ari ugukubagana kuko ubundi niba uri umusore cyangwa umugabo mu kinyarwanda haravuga ngo umuntu agiye kurongora cyangwa kurongorwa icyo gikorwa cyitwa gutyo nyirizina ubundi tuba twakagombye kugikora tugezeyo ese wowe ubwo buzima bw'ubugore n'ubugabo ntabwo wabubayemo cyane muri mvese ukabikora cyane uri umusore cyangwa uri inkumi urumva noneho hamujyana mu rubuga ubona nta nigishya ahubwo wenda ukajya utangira gukombana na babandi benshi mwabonanye cya gihe ukiri umukobwa cyangwa umusore ukumva ntabwo urugo rukuryohera urashaka kwisubira muri bwa buzima cyangwa se wakivuruguta muri ubwo buzima bwawe igihe cyose ntabwo uzibuka kwikingira ugashiduka watwaye inda iyo nda none ikaba ari gufatisha icyemezo ariko mu by'ukuri wa wundi wigutiye atari nawe washakaga noneho ukabura n'imbaraga zo kuvuga ngo okay uyu muntu nubwo ntamukundaga reka njye mbyara umwana wanjye murere nzongera mbona undi muntu dukundane twikomitinge dushake kubera urukundo ariko ntidushake kubera iyi nda ntwaye ukagenda gutyo ese ntabwo wenda washatse kubera yuko uri umuntu agahinda kishe mu buzima bwawe wenda wakuze uri imfubyi uratereranwa ukeneye ahantu umeze nk'aho ushaka guhungira imibabaro gusa ariko uyu muntu mugiye guhura nawe wenda we yababaye kukurusha nta nubwo agiye kuguhoza wenda azi ko nawe uje kumuhoza ukajya noneho mwese mugakuza iyo mibabaro yanyu aho kugira ngo ibyo mwari bikore ibyishimo noneho mukabihindura bikabyara agahinda ni ukuvuga ngo wubakiye kuki kubakira ku rukundo nicyo kintu nyine kiri fond nicyo kintu cy'ukuri nicyo kintu kiri valable nicyo kintu gishobora kuzaramba ibindi byose wagenda wubakiyeho niba ubona uwo muntu ukabona utunzi bwe buragukuruye cyangwa iki ariko mu by'ukuri nta mutima aya mafaranga ntabwo ahagije kugira ngo tube abantu nta nagohora nyamuntu ukanavuga ngo uyu muntu ubya bindi dusezerana naba muzima cyangwa ndwaye bya bindi byose ukabona ni umuntu uza kuba hafi urumva uyu muvandimwe wanjye nta kintu umushinja kabisa nta kintu umushinja hahandi wanarwaye yanakoza kumesera imyenda y'indani akagira gute mbese ukabona ufite umuntu intini hahandi indani urumva ubwo nabanje imana nkurikizaho kuba mwarubakiye ku rukundo nkurikizaho ikintu cyitwa ubushake ubushake kandi butari inzira imwe butari ku muntu ubushake bwa mwembi icyo kintu cy'ubushake bwo gushaka kubaka urugo rugakomera n'ibyo bindi twaze tuvuga mu kanya ubona bikunda kumera nk'aho ari task y'abagore kugira ngo bubake kubera iki kandi unarebye mu ntangiriro ubona umugabo ari umeze nk'aho afite projet yo kubaka urugo kubera iki adashaka kurukomeza abagera mu rugo kubaka bigahita bimera nk'aho abihaye umugore noneho ari we ushaka uburyo uwo mubano uzakomeza kandi atari nawe wawutangije ntabwo ari byo ubwo bushake burakeneye ku mpande zombi zo guhora mushaka uko mwenyegeza mugahora mufite ikibatsi cy'urukundo rwa rukundo rwanyu ntiruzime urukundo rwanyu ntiruzime mwese mugahora mushaka ibirungo byo kurushyiramo ku mpande zombi iyo ari umuntu umwe urimo gushaka uburyo abigenza neza mu rugo abaho nabi ni na hahandi birangira iyo atishwe na mugenzi we ugasanga yishwe n'umutima cyangwa yishwe n'umutwe stroke araturitse umunaniro udafite cyangwa akaba hari umuntu utanezerewe mu buzima bwe ariko ibyo ngibyo byose birangirira nyine mu buzima bwo mu mutwe akenshi icyo gihe iyo uri umugore umeze utyo cyangwa umugabo umeze utyo tuvuge ko hari urimo kubishaka ariko akenshi abagore nibo bakunda guhihibikanira gushaka uko umubano wabo n'abagabo umera neza nyine nibyo bindi twaze tuvuga sinzi impamvu yabyo iyo bimeze gutyo ukaba uri umugore utishimye mu rugo ntabwo uzarira abana ngo bazabe abana nabo bishimye bafite urukundo nta n'urukundo uzabasha kubaha abana nabo bazakura bari muri iyo leta nawe ubamo nabo bagende bashihure bagenzi babo cyangwa nibamara kugira mu myaka y'imbere bajye mu biyobyabwenge bajye mu ntuza bajye muri alcohol
bijandikemo banywa inzoga zibagira imbata nurangiza utangire kwibaza ngariko mu mwana wanjye mu byagenze bite ariko byahereye kuri wowe cyangwa kundi kuri mugenzi wawe muri kumwe ubwo bushati rero ndagushimangira ko ni ikintu gikomeye kandi ku mpande zombi bakagombye gukorera ubwo bushake ubushake burimo ibintu byinshi burimo no kutava ku cyo wasezeranye rega ro ubwo bushake ndabujyanisha n'ikindi nakwita ngo kwiyemeza kuguma ku isezerano wagize hariya mu kiriziya barababaza ngo ni kubwanyu wowe tuba turi bakuru tujuje ya myaka leta yemera no kuvuga ngo wowe uba waravuze ngo ndakuze ni kubwacu mwese buri wese abivuga ku giti cye niba ari kubwawe rero twebweho twize muri fiance barakubwiraga ati bagomba no kubanza gusuzuma ko umuntu nta burwayi bwo mu mutwe afite mbere yo kujya kwemera biriya bintu niba ari kubwawe wabyivugisha umugabo cyangwa umugore yakagombye guhagarara ku ijambo yavuze imbere y'Imana n'abantu hakaba icyo kintu cyitwa kwiyemeza wabisanga uko wabisanga uko utabyifuje wabisanga uko wabyifuje iyemeze kandi iyo abantu bwa bushake buhari bwa mwembi ibibazo mubibonera ibisubizo twe guta inshingano we kwigira ntibindeba kuko uri muri proje ni ugushyiraho itafari bajya batubwira ngo n'abantu barinda basazana bataramenyana iyemeze rero uhagarare ku ijambo wasezeranye uvuge ngo ngomba kubikorera kandi wa muntu uvuga ngo ntabwo nzava ku cyo nasezeranye ariko ndabisubira iyo biri ku ruhande rumwe ibyo bintu biravunana cyane hari n'igihe bidashoboka kuko niba umwe ashaka gusenya undi ashaka kubaka nyine umunzani urahirima urumva cyangwa ibintu bikameneka nyine biteretseho ntabwo bikunda muri make njyewe navuga nk'ibyo ngibyo ubundi rero nyine ikindi kintu gikomeza urugo ni ukudakomeza ubuzima iyo ibintu bikomeje birakomera iyo byoroheje biroroha reka rero mbashimire cyane reka nshimire cyane couple ya Jean Paul ndetse na Lydia ni couple nziza batugiriye inama zitandukanye ku bifuza kurushinga abari mu rugo n'abugabo ndibaza yuko buri muntu wese mu kiciro cye arimo hari ikintu gikomeye cyane hari ikintu kinini cyane yabashije kumugira murakoze cyane kubana natwe nizere yuko mwakomeje kunogerwa n'ikiganiro cyacu bye.